Mama Pasteur, Yesu ashimwe. Ahimbaze. Ndi mu kiganiro gatoya, ni ibyiza nkubaza si bibi. Wambabariye nshuti yanjye, mbabarira pe. Wambabariye ko hari umusore wagukunze ngo akurwariye indege, Mama Pasteur. Tukira aho ngaho. Tubwira amakuru ye. Amakuru yande. Umusore. Wakubwiye ati sinkomeza rwose gukundana nawe ucyambaye impeta ya Théogène ukayifata nawe ukayikuramo kagira inkuru rero ibyo se ni ibiki kandi Rene avuga uti impeta ya Théogène yikuyemo reka da ngo ariko ngo barandahiye bafite amafaranga bafite amafaranga unagagare gayo baraganira akantu ku kandi buriya yigegereje Pastor Mutesi kugira ngo amukwite pass y'aba diaspora wabyumvise biravugwa ko Mutesi yahaye passe biravugwa ko Mutesi yahaye passe uwanyana Asia kujya makuru nifitiye ya hantu izewe ya ndani munda y'ingoma y'ubuhanuzi munda y'ingoma y'ubuhanuzi no munda y'ingoma y'imvuga kuri nuko mama Pasteur uwanyana Asia afite passe ya passinzwe na Mutesi bivuze ikihubwo uyu munsi nujya kubireba iyi passe harahiri kumwe na Mutesi hari n'ahandi nanone usanga iri kumwe na mama Pasteur ahubwo nje mfite ubuhanuzi bw'umuntu witwa Madame Asia Peter Stidemini Fokoni Zangwa Gunidara ndakumva papa umaze iminsi unyereka ikimenyetso kuri Imana iri kumwe nanjye Imana imaze iminsi imbwira ngo nzakugirira neza nzakurinda nyuma yuko nambutse yerekwa kuri kamera ndaza no kumuhamagara twongere tuvugane nawe mubwire ko namubonye mu nzozi arimo ararira nagiye kubona mbona Madame Asia mu nzozi arimo ararira ariko mbona marayika w'Imana amerije agatambaro mu biganza byanjye arambwira ngo genda umuhanaguri amarira ngiye kubona mbona impeta irazengurutse mu kirere Ikaze nshuti mukunzi w'Ikaze TV Rwanda ndagushimiye udahwema gukurikirana ibiganiro byacu wewe wakanze subscribe uhora sharing ibiganiro byacu ndagushimiye nawe utarakanda subscribe umwanya n'uyu kugira ngo utazajya ucikwa n'ibiganiro byiza bicano ku Ikaze TV Rwanda basi ndakwakiri murakoze cyane umeze neza umeze neza nta kibazo nta kibazo mfite Ndashimira. Ubona ufite courage uyu munsi. Muri weekend twatangiye weekend twayitangiye ejo nimugoroba. Rero tubwira abantu ngo yes arabakunda, nanjye ndabakunda. Ikaze TV irabakunda. Mukore subscribe mukandaho. Umukara handitse ngo subscribe hanyuma uhakikije cyangwa se urebe neza niba akazogera kamaze kwimarikamo. Uraba umaze kuba umufatanyabikorwa w'Ikaze TV Rwanda kandi ntabwo turi abana b'ingayi turagushimiye rwose ibyo mukora byose turabishima Imana ibahe umugisha rero kuba ari mu Rwanda n'abari hanze muri diaspora nyarwanda mwese turabashimiye ku isi yose mu migabane itandukanye muherereyemo tubwire ngo asante sana turabakunda murakoze cyane Pasteur ikiganiro cy'uyu munsi ntabwo twagitangira dusenga noneho cyangwa urasenganye rero giye ndi mu biganiro kubwiriza no gusenga ibiganiro ntago senga mu biganiro abantu bakwiye kujya batano ubuse ni najya njya gukora ubuganda nzajya babwira ngo mbere ko dutangira ubuganda dusenge ah ibintu byose twakwiye kuzajya tuba ningera mu isoko nzajya babwira ngo bari mu isoko mureke dusenge aha turi mu isoko aha ntabwo turi mu rusengero tumeze nk'abari business aha turi muri showbiz showbiz rero ntabwo tukwiye kuzanamo iby'Imana ngo dukinishe Imana ariko ni nk'ubu ngubu ndaza kubwiriza ijambo nyuma y'iki kiganiro ndaza gukora n'ijambo itambukeje ku cyumweru dusikariza abantu ejo kuzakurikirana ijambo ejo nyuma ya saa sita saa saba saa munani gutyo kuzamuka bazakurikirana ijambo ry'Imana mbere yuko dutangira iki kiganiro akantu gato nashaka kukubwira wambaye neza urakoze cyane nawe urasa neza umusore mwiza umunsi umwe uzaze kuri kamera aba diaspora bakubone ese ko nsigaye mfite sheri ntabwo muzi mu diaspora ntabwo muzi aba mu kihe gihugu nawe yibera mu Rwanda nawe
aba mu Rwanda. Eh ariko tukiri mu by'abasheri angaha hari ubuhanuzi nshaka kukumvisha. Mhm. Ari ubuhanuzi nshaka kukumvisha bwihutirwa. Yego. Kaka video na hantu katari guca kavugwaho ibintu byinshi kanka kumvisha ugira icyo tubwira. Kavuga iki? Karavuga ngo ahubwo nje mfite ubuhanuzi bw'umuntu witwa Madame Asiya. Tasti de mine foco ni zango ni drag. Da cum va papa? Masmisi unire că cine ne tocuri mani le cum gananje. Imani masmisi imgera gonza cu girira ne zanza cu rienda. Amen. Nu mai uco n-am pot si ele cu apuri camera da zana cum ham agarat cu unire tu vugani nou. Mugira co n-am uboni munzozi ari maradira. Nacie co n-am bona madama si munzozi ari maradira. Ari cum bona mare ca uimana amerija gatambaru mobi ganza vzaji. Arambwira ngo genda umuhanaguri amarira ngiye kubona mbona imeta irazengurutse mu kirere ngiye kumva mbona azamuye ikintu kitwa ikiganza mbona imeta yinjiye mu kiganza cye ariko mbaza imana ngo ese ma ko ndi kubona imeta umugabo ari hehe numva ijwi rimbira ngo mwambike iyo meta topita stide godi boni shando ni tra sutupi kumva ma numva ijwi rivugana nanjye ngo mwambike iyo meta Mbazi imana ngo mana kubera cyari njye uri kugira ngo mwambike iyo meta. Imana irambira ngo numvishwe irongera ngo mwana wanje ndavuze ngo mwambike iyo meta umubwire ko ngiye kumuhoza amarira na gahinda. Noneho okay. Tugiri tutarajya muri rwinshi. Ubwo buhanuzi rabwumvise. Ubuhanuzi ndabwumvise. Eh. Uyu muntu. Ibyo bintu ari kuvuga se wabonye n'ikiganiro cyose. Bo. Noneho. Reka twongere duhuze na hano twumve icyo umwuka bwira itorero. Oya ndagafite nako reka nkakumve. Eh. Yaburiye. Tabise. Eh, mani ko ni pfubye bya hatari. Tukiraho nga. Tubwira makuru ye. Amakuru yande. Umusore. Eh. Wakubwiye ati sinkomeza rwose gukundana nawe ucyambaye impeta Théogène ukayifata nawe ukayikuramo kagira inkuru rero ibyo se ni ibiki kandi rene avuga uti impeta eh kadukomeza aho ngaho irene uramwumvise ibintu abwiye reka twumve Sabe nawe icyo yabwiye na Sabe mushyire na Sabe reka tumuteme ndakubwize ko kara majoro twararanye by'umubabaro yagahinda wowe udahari namwe mudahari n'undi waye wese adahari hari ibikombe twanyuranyemo hari inyanja y'ibigeragezo n'ibibazo natambukanyemo n'Imana nange icyo gikomeye ntago yiteze kuzasibangana ku mutima wanjye ngo rero ngo batekaranye ibyo by'ubugingo by'umuntu abivuga ngo bikiba mu gihe kiragera ngo ngo agahita mu ndi cyangwa ndi munaka Asi kuko ugiye kizagera gusimbuze Pastor Théogène. Mbabare nungire. Aho ni kwisimbi. Aha ni kwisimbi TV. Twumvise kuri M Empire kwa Irene muri nda. Twumvise ni Simbi TV icyo yavuze. None ho rusasa. None ho ese hazi ndi muhanuza aravuga ati aramu. No kwacita naho yaravuze. Akwite zandi muza. Nyakwigendera Pastor Théogène niyo shuti inzahuke yitabye imana cyangwa se yasinziriye yavuye mu isi yatabarutse mu mwaka wa 2023 mu kwezi kwa gatandatu nibwo yatahutse yavuye muri iyi si yaravuye mu gihugu cy'Ubugande gufata abashyitsi I Kampala abo bashyitsi bose barapfanye ndetse n'uwitwaga Donat w'umusore w'ibyumba Donat nawe twagiye kumushyingura ibyumba ndabyibuka neza yego twari turi kumwe wowe twarajyanye icyo ndakuvuga rero ni igiki icyo ndakuvuga kuri ibi bintu nakomeje kubona bizenguruka bisirikira reka twere kuri uriya muhanuzi ngo yitwa uyu musore yitwa byukura bagirane yitwa Yukura bagirane Noel Noel ndamuzi bate buri abantu zirabuvuga iki yakiri no muhanzi buri ano buhanuzi cyangwa ni no muhanzi ya Rose no muhanzi umva bavuga ko ari no muhanuzi
naramanurira singobwa sobanuzi n'uri kubona yo naramanurira ariko cyose cyo numvise amwita ari umuhanuzi ubuhanuzi arimo arabutambutse noneho rosasa turere ninja kuko giye wabantu bazi ko ntagira amaranga mutima eh ibyanjye n'ukwahuranya ni pa ne pa mutema uyu noheri eh atuye kagugu kagugu ndahase abaje kubaga kagugu ajya kubaga siyata va niba ari karuma niba ari he is it agaruka za kagugu muri kinyinya uyu munsi wa none rero ndagira ngo turebe ese koko noheri ari mu rukundo na mama pasteur uwanyana asi baraje mu rukundo nuvuga ngo aracyari muri profesi ari mu rukundo ari mu buhanuzi ari mu buhanuzi bwe yari mu buhanuzi bwe rero byaravuzwe mu minsi yashize ko hari umugabo w'umuzungu uri mu rukundo na mama pasteur uwo muzungu nawuze kumushaka nawe umushyire kuri tamuneri ndamubereka rwose byaravuzwe ko hari n'undi musore w'umunyarwanda uri mu rukundo na mama pasteur none ubuhabonetse na noheri wa gatatu eske muri aba batatu noheri ariko ni w'Imana ngiri kwemera noheri ni w'Imana iri kwemera noheri ni w'Imana yemera turabwirwa n'iki se k'Imana imwemera rero rero urumva telefone yanjye iri ntuze gye nari kwihamagara mama pasteur wose aba nagakunda kwita wa mwamasa yewe ndamuhamagara ndakuraho iki ndamuhamagara ndamuhamagara tu abitubwiye ndamuhamagara mama pasteur wa nyanasiya ndamuhamagara muhamagare ku murongo wa telefone pasteur Koroda hamagaye mama pasteur mama pasteur ari umugabo imana nawe tumubaza niba wenda yaba yabirose bijoro akubwiza ukuri kuko nta kintu aratangaza nta mikino afite Mama pasteur yasashimwe. Ahingaste. Ndi mu kiganiro gatoya nibyiza nkubaza si bibi. Rambabariye nshuti yanjye mbabarira pe. Wambabariye ko hari umusore wagukunze ngo akurwara indege mama pasteur ukambwira. Oya. Ekatoga rero arawe ati wambore si shaka kuvuga ibintu byinshi. Ariko karaguma. Oya ni inkuru ni inkuru. Ndatabishaka kujya. Oya nyine banza wumve ntashaka kubivugaho. Ntashaka gusobanura ariko ni inkuru. Kandi urumva dusa tumubwira ko turi mu kiganiro. Urumva? Arabwa ati wambabariye koko simbivugeho ukuntu cyane mu yandi magambo iyi niyo ntoro ashobora kuba yatewe ubwoba rero n'ubuhanuzi ashobora kuba yatewe ubwoba n'ubuhanuzi urumva rero icyo navuga mama pasteur wa nyanasiya ni umudamu wakundanye na nyakwigendera niyo nshuti Theogene ikindi kandi ni umudamu ubona yuko w'inyangamugayo ikindi kandi ni umudamu ubona w'umukozi w'Imana yakoreye Imana n'umugabo we ikindi kandi twavuga ni umudamu ubona ko mbese mu yandi magambo afite isura nziza arasa neza abamunyuzijamo ijisho ngo ntabwo afite umugabo ibintu nk'ibyo byose tukibaza kugeza ubu turibaza uriya mwana Noheri uriya musore Noheri nagatwiko cyangwa ni Imana yavuze cyangwa ni ugutwika Pasteur ukurikije uko ubibona nawe uri umuhanuzi nawe uri umuhanuzi nyine ndi umuhanuzi nakubwira nibyo wahanuye rero hariya tugihari ukurikije ubuhanuzi bwawe Imana yavuganye nawe ugakurikiza na Noheri nawe Imana yavuganye nawe biba bintu bihuze biba bintu rero muri Luka igice cya mbere umurongo wa 37 baravuga ngo hahirwa ngo kuko ari nta jambo umwami Imana ngo kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo riheri yego mu yandi magambo ijambo ryiza ryari ni ryari Imana ivuga ijambo ni ryari Imana ibwira umuntu aha rero Imana ishobora kukubwira mu nzozi mu ndoto Imana yakubwira wicaye uhumbije amaso gatoya ukabona iyerekwa rije imbere yawe
Imana yagutuma abantu yagutuma abahanuzi urumva bivuze iki rero bivuze ngo Imana iyo yavuganye n'umuntu ko ibintu bigomba kubaho bibaho urabyumva neza ariko noneho rero tuvuge ese koko iryo nohera rimwe aravuga n'ukuri cyangwa si ukuri tuzabwirwa n'iki nibi byo nohera avuga ari ukuri cyangwa niba ari ibinyoma tuzabwirwa n'uko igihe nicyo kizabitubwira igihe igihe kubera yuko igihe yo cyaje gikuraho ibihe urumva umuntu ashobora kumbaza ngo pastor koroni isangahe habwa ngo tuvugana turi saa tanu ubu tuvugana turi saa saba n'iminota mirongo itanu turi saa saba na mirongo itanu n'igihe ki rero muri n'igihe ki niho hazatubwira ngo icyo gihe nikigera kizatubwira ko ibyo nohera avuga ari ukuri ibyo yavuze ari ukuri cyangwa bitari ukuri urumva ariko noneho nohera aragaruka akavuga ati hagize n'undi witambika hagati yanjye y'urukundo rwanjye n'uwanjye na Asiya Imana izamwica ese koko Imana izamwica urumva ariko wumvaga n'indimi yabivugagamo yavugaga no mu ndimi z'umwuka w'indimi amuziranye umwe oya ntabwo tuzizera nta muntu umenya naho n'undi rurimi ahubwo buri muntu wese afatwa n'umwuka wera umwuka wera akamugenderera hanyuma imbabazi z'imana zigasanga uwo muntu bibiliya ivuze iki rero ndagira ngo turebe twisunze bibiliya ikivuga ndagira ngo twisunge bibiliya hanyuma nze mbabwira kari murore akasongo yihwa akatumye umukobwa avyo bakajya gushaka umugabo niko ngiye kubabwira kubera yuko ibi bintu ndabona ari akasongo yihwa iyi ni content ije mu gihe gikwiriye gisohoye Ruka icyo cyambere murongo 22 na Ruka icyo cyambere Ruka chapter 1 verse ha Ruka icyo cyambere Maria ahura na Elizabeth ndagira ngo turebe niba koko icyo gihe yukura bagira nagomba guhura na Asia agomba guhura koko n'ubuhanuzi pastor ugiye guhaka n'ubuhanuzi akaza turebe turebe ndabona tekanike tekanike diro ndakubwiza ukuri kubera ko bo Ruka icyo cyambere umurongo 24:5 haravuze ngo bukeye umugore we Elizabeth asaminda abihisha amezi atanu ku murongo 25 aravuga ati uku niko umwami Imana yankoreye mu minsi yandebagamo ikaneturura mu bantu wabyumvise neza aravuga ati uku niko umwami Imana yandebagamo ikaneturura mu bantu bishatse kuvuga iki rero bishatse kuvuga ngo iki kiganiro turimo noheri birashoboka ko ari igihe umwami Imana imurebyemo ikabigiye kumuta ntabwo uri guhakana ubuhanuzi oya urumva jya sinahakana ubuhanuzi urumva kandi amaba pasiteri aravuze ati wambabariye uriya noheri yamuhamagara oya iri jwi rirazamuka oya niko ryubakitse urumva turarizamura akasongo yiho aragira ati ukuri k'umwami Imana yandebagamo ariko urumva ko atabyuha adashaka kubyumva agashaka kubyumva urumva ntashaka kugira icyo bisobanura ndashaka gusesengura neza noheri hari aho yavuze muri kaka video washyizeho yavuze ngo ndaza kongera muvugishe bivuze ngo asanzwe avuganira mama pasiteri basanzwe banavugana ntabwo byumvise se yaba ari we wamushyira umubwiye ngo akuremo impeta uze kumva muri kaka video reka tugasubizemo tukumene muri kaka video haravuga ngo ndaza kongera muvugishe nako witwa madamu Asiya Peter Stede Mini Foko ni zangwa gutara ndakumva papa umaze iminsi unyereka ikimenyetso kuri Imana iri kumwe nanjye yego Imana imaze iminsi imbwira ngo nzakugirira neza nzakurinda nyuma yuko nambutse yerekwa kuri kamera ndaza no kumuhamagara twongere tuvugane nawe bongere bavugane ndaza no kumuhamagara twongere tuvugane nawe urumva baravuganye aho hantu wahumvise na agatwiko bateguranye niki reka twumve mubwire ko namubonye mu nzozi arimo ararira
nga amubwire ko ndaza no kongera muhamagare mbere yuko amagambo asanzwe agira gute mbere yuko asubira kuzindi kamera ari zindi kamera yase ajyaho nyuma za ndaza no kongera urabyumva ndaza no kongera muhamagare bivuze ngo bari bavuganye barongera baraza kongera bavuga urukundo barurimo babiziranyeho wabyumvise ndaza no kongera muhamagare utaba ari ubuhanuzi ahubwo yaba yaramuterese technique Mese twenye tukunga. Na mbele. Pitasti de mini foko ni zango gudara. Nda kumva papa. Umazimisi unyere kichimenye tukuri imani ili kumga nanji. Imani mazimisi imgira gonzakugiri lani zanzakuri enda. Nyuma yuko nampo ziyere kwa kuri kamera. Nda zano kumuha magara tukonjere tuvugane nao. Nda zano kumuha magara tukonjere tujire kute. Tuvugane nao. Jigara garache nuka basanzuko bavugana. Basanzuko bavugana. Wabyumvise neza basanzwe bagize gute ndaza no kumuhamagara twongere tuvugane nawe abasesenguzi basesengura neza barasanga ko wabyumvise neza aha none rero sasa aha tukibaza ese koko mama pasteri niguya noheri imana yavuze se rumva icambero rero ntabwo azi uko bajyana umwana ku ishuri Mama pasteur afite abana bageze kuri bane banyakwigenda Togene biga mu mashuri. Ko byumva neza? Noheri ntabwo azi uko umugore aheka umwana mu bugongo. Wabyumvise neza? Ibyo ni ibintu yabona yashatse umwana w'umukobwa bagatangirana ubusore bwabo, bagatangirana n'abasore, bagashakana n'abasore, hanyuma igihe cyagera bakazabyara umwana noneho bakamenya uko baheka umwana. Urabyumva? Ikintu bita ibitangaza by'Imana ntabwo byemera. Genda wiyengenze utwaye amabanga y'Imana genda wiyengenze utwaye amabanga y'Imana Imana yatumye sarabyara mu myaka 90 reka ndashe ikaze bahati cyanditswe buretse ni gute Imana itafata umusore hano heri nge muho umugore ufite abana niba Imana yarafashe sari kamukubita umwana afite imyaka 90 na urumva ari iki Imana itakora koko kugira ngo umenye ibyo wigishijwe hanyuma biragenda twagiye ku murongo waho uko ni kumwe Imana ndebagama hanyuma mu kwezi kwa gatandatu Malaika Gabrieli atumwa n'Imana mu mudugudu w'i Galilaya witwa i Nazareti mu kwezi kwa kangahe kwa gatandatu Malaika Gabrieli atumwa n'Imana mu mugi wa Nazareti wabyumvise Noheri rero yarakwiye gutegereza mu kwezi kwa gatandatu akazatumwa n'Imana wabyumvise hanyuma aravuga ngo amusanga aho yarari aramubwira ati na mahoro uhiriwe umwami Imana iri kumwe nawe uyu nguyu uhiriwe uramunzu wariwe ni mama pasteur Imana iri kumwe nawe kwa yuko uyu nuhiriwe wabyumvise neza nuko marayika aragenda asanga mama pasteur uwanyana Asia marayika aramubwira ngo uraho neza uhiriwe uwanyana Asia wabyumvise neza ubu rero wanyanasiya iki ni igihe cyo guhirwa ni igihe cyo kurambagizwa ni igihe cyo guteretwa ni igihe cyo gukundwa rero ahubwo nakwere kuba ati wamba bari iyo yitoro ndakubwiza ukuri akasongwe live pastor Claude yigereye kwa mama pasteur amubwije ukuri bya wa musore wirirwa musebya muri social media akandi kantu kamwira musore yavuze Ngomu buhanuzi bw'Imana yamubwiye yuko mama pasteur natamushaka. Yego. Azahita. Namwanga zongera pfakare. Ngo namwanga. Nguza mushaka azagira gute? Azapfa. Nguza mushaka naza kuvuga kabi. Eh atari no. Ese aha twibaze. Iyi ni Imana koko Imana. Reka maze mbwira Imana. Maze mbwira Imana ibanze amafaranga byo kurabagirane. Ase naye afite. Ibanze muhinzi mu mugi wa Kigali. Naye afite. Imuhi imodoka mu mugi wa Kigali. Noneho wamuhamagaye byukura bajyana ubuse ntari mu biganiro kuko kamera zose yazitwitse azimaze urumva
kamera zose yazitwitse yazimaze hanyuma ariko icyo dushaka wa mugadi icyo dushaka twanamuhamagara da yukura bagirane atubwire ngimana yamubwiye ngarahita apfa ngo natamwemera rekanze ndebe yukura bagirane kubeza kuri urizira kora akasongo ihora yewe hari ibihura n'ibidahura mubaze mama pasteri kafite abana cyo kurabajyana kaba ntabo kanze unari mu kiganiro kwe kamera yazimaze unari mu kiganiro mira yazima Hello Yukura bagirane Hello Yukura bagirane Yego mushumba Uraho neza Yego mu kiganiro ku Ikaze TV Rwanda Mu kiganiro ku Ikaze TV Rwanda Maze kuvugana na mama pasteri uwanyanasiya Yego Nabaye nti hari umusore witwa Noheli yakubwiye indege Abantu umugore we ari wa ugomba kuba umugore we uko byasa kose. Yego. Arambye ati pasa wambabariye ko nkwinginze koko wambabariye ntushire. None. Arame. Usanzwe uvugana na mama pasteur byibuza anyana uwanyana se yamusanzwe umuvugana byibuza. Ya ijo ni ibanga ryanje. Uko ntabwo wapfuka ibintu byose nk'umurwe ku mugabo n'ibiye ku mugabo ari mu nta cyo kuvuga byose ubivugire mu kiganza kuri none nayo none se ubamaze kuba umugabo kukiri umusore kuko ntuvuye ku mugabo niba imana yiretse ko ngiye ku mugabo aga ni ngombwa ngo ibintu byose mbishyire hanze uko bibiri nakangukije yerekwa nabonye hanyuma ibiri kuba tuvugana byo kuvugana turavugana ariko kuba tuvugana ntabwo tuvugana ibyo tuvuganye nabivuga byose mu kiganiro umaze kubwira mama pasteur iby'ubukwe k'imana yamuguhishuriye hanyuma kari buza umugore wawe yabyakiriye ate yabyakiriye neza cyangwa se yarakubwiye ati dusenga imana no kuvuga ngo no umamagane nagiye gusenga uri mu masengesho y'iminsi irindwi yahanyijwe n'umwuzuro w'imana ayo masengesho ndimo ndasenga ndashaka kuzayavamo imana itumishirira icyerekezo cy'umushumba uzasezeranya ikibazo ni uwo uzagusezeranya cyangwa ikibazo ni uko kuvuga ko mama nagira ngo urimo urasenga ngo mama pasteur akubwiye ngo umukozi w'imana waramutse ndagukunda cyane ibyo ni ndi hano nsenga kugira ngo tuzaza n'indi tuzaza ni kuri kamera na mama pasteur urashaka ko muzaza kuri kamera tuzaza tubatumire dusobanurire abantu bose kuko Nire kongera ngo mwarabibonye cyane no kutambutse. Nuko abantu bamwe bari kunera amabuye abandi bari kumubira nabi. Oya gutereta n'uburenganzira bw'umuntu bake uwo utereta kemera cyangwa kanga noneho amprinsi by'Imana yavuze byo ntawe ubisubiza inyuma. Ariko ikigaragara cyo ni uko uri mudamu. Ibyo kugasunga utwika byo singa ari wika n'ibyo gutwika kw'imbizi. Imana yo mu ijuru irafunzwe irangije ndyamye mu bitwa kujya nijoro hari saa cyenda kuko nkunda gusengera abantu saa cyenda ibyo yerekwa n'ibyo ryanjye ry'abandi icyo gihe nari kuri ikintu cy'abantu kiri kiri uretse ibyo ngibyo bye byaje saa cyenda z'urukerera yego nijoro Bwana Noheli uyu munsi wa none biragaragara yuko ibintu byacyushye uragiye hari ikiganiro wakoze kuri Select Magazine uravuga ati ahubwo ndaje muhamagare ndaza kongera muhamagare bivuze ngo mwari musanzwe muvugana wari usanzwe muvugana yaba yarakubwiye hari ibyo mwavuganye yarakubwiye yarabikwemereye kugira ngo uze muri kamera cyangwa se wowe waje kugira ngo usohoze isezerano Imana yari yakweretse naje kugira ngo nsoze isezerano Imana yari yanyeretse yego kuko bamwe mu nshuti ze barambwiye ati wenda gakoka baba bakoze neza wahita wihuta ukabijyana kuri kamera niba ari kugira ibanga ati kandi uriya ari umuntu wari usanzwe yego ariko mu by'ukuri ndi gushaka ukuntu namuvugisha kugira ngo nzamusange mu rugo
cyangwa se duhurire n'ahandi hantu turabane twicara kubiganireho hanyuma abanyarwanda nitegure ko kuzaba nk'inkuru nziza n'igisubizo kizima n'abaturarwanda bari n'abari ku isi hose ku migabane ibitandukanye mbafite iyi nkuru yuko nzaba igisubizo kizima kuko ijambo ryo ngo ukimana ifatanyije n'abantu bagitandukanye bagitandukanye abashaka urupfu ariko nicyo ayo ni amagambo avugwa na pasteur na Yesu yarayavuze ni cya gihe umugore n'umugabo barimo barasezerana imbere y'Imana yego none se bari bwasezerana imbere y'Imana cyangwa uri ku isezerano ry'iyerekwa wagize ndi umuhano nje ndi kuvuga ntabwo ndi byabindi abantu bavuga ngo umutsindaro utarya bwana Noheli yego umunsi wa none ugize amahirwe mama pasteri uwanya na Asia yari madamu pasteri nyakwigendera Imana imuhe iruhuko ridashira ku munsi umwe tuzamubona ni byiza kandi twizera yuko Imana izamuha ubugingo buhoraho bitewe n'ibikorwa byiza yakoze se twaramuzi nyakwigendera pasteri inzahuke ugize amahirwe mama pasteri uwanya na Asia akakwemerera ukamusaba audience mugahura mukicara ahantu kuri hoteli cyangwa hari ubusitari runaka wamubwira iki n'iki ngo ikintu cya mbere wamubwira iki namubwira iyerekwa namubonyeho yego akabyumva narangiza nkamubwira ko uko Imana yabereka yakemera akashyira mu bikorwa yego hanyuma akambira umudamu akitwa madamu profesa byukura bagiranye neho kuko ndi umukuru hari imizi kitazamo batadukubita strike turi kuri kamera ndifuza ko uyu munsi wa none nirihe jambo ry'urukundo wa umusuhuza wamubwira ugihura nawe namubwira ni uraho neza cyuzuzo kigiye kunzuruza umuryango wanjye kikunzuriza umutima wanjye gasoyi bina mwiherewe yego yihogoza mu bagore bose bo ku isi uw'Imana itoranyije mu bantu ikangunda n'umuntu mu bantu Noheli hari abantu bamwe bavuga bati Noheli amaze kujya kwa nyakwigendera Theogene inzahuke mu gihe yabonye inzu nziza igipangu cyiza nyakwigendera Theogene yari yujuje usigaye ubona uwanya na Siya ari mu modoka nziza Imana yamuhaye nziza yasimbuye iyo nyakwigendera yakoreyemo akisida uyu munsi none urabona audience y'abantu bamukurikira n'abamukunda bavuga ngo mama pasteri tukuri inyuma turagukunda ukaba ushaka biravuga ko ushobora kuba ushaka kwigarurira audience ya mama bamukunda uyu munsi wa none abo bantu niki wababwira tanzu nyuze neza Pasha Koroje yego umuntu wese uvuga ko yambonye mu kiriyo kwa Pasha Koroje arabisha kuko sinigeze magera yego harabaye nayo ariko nta nubwo Imana ijya kunyereka igerekwa yambwiye ko uzabana na madamu afuye ngo tubane mu nzu ye yego yanyereka ara nge nawe yamwereka ko tuzaba ku irebero mu nzu igeretse inshuro eshatu narayibonye n'intebe zo muri Salimana yarazinyeretse ukuntu zaba hameze ku irebero yego aho abakire bose batuye cyane kuko nanjye ndi umukire kuko ndi umukozi w'Imana ntabwo Imana yaba imaye umugore mwiza nk'uriya ngo ugiye no kuwuza muri nyakatsi akabazo k'amatsiko rero yego uyu munsi wa none Imana yakweretse uwanya na Asia kari ugomba kuba madamu wawe hanyuma yaho yaba amaze kwemera muri mu rukundo muvuye mu murenge nyuma yo kuva mu murenge mukajya kwa dote gusaba no gukwa tuzaba tubirimo turabyumva nange ntangire nishyire ku murongo hanyuma mugire y'Imana nyuma yaho ko muzatura ku irebero ufite amafaranga angana iki ufite ikizere kingana iki ese ufite ikibanza ku irebero ese hari uwakwemerewe ko azaguhinza ku irebero bizagenda bite kujya ngo ture ku irebero uyu munsi wa none uhagaze ute aho uwanya na Asia yakwandikira akavuga ngo Noheli mukozi w'Imana reka kuzenguruka kuri social media ndagukunda ukakirira iryo jambo ubwabyo ese ugize amahirwe akakubwira ngo ndagukunda waba witeguye kumutuza ku irebero cyangwa se kabara agatwiko nkuko bamwe barimo baravuga muri mura twika banze nyuze neza ngusubize yego je ntabwo ndije gutwika ariko nakubwira ko ni umukozi w'Imana warimbwiye rwose ndakubwira ngo njyewe aho tuzakura ku irebero ntabwo tuzanatinda tuzava ku irebero duhita twura indege ijya Canada Imana nkorera si umutindi Imana nkorera ni umukire wowe urinda zo kuvuguruza
Iki Imana yavuganye nanjye umbaza ngo mfite amafaranga nganye. Imana nyereka ikanamunyereka. Ni nayo ubu tuvugana. Ntabwo nakubwira ngo ibyanjye mfite ngo nicyo mbishyira hanze. Kubwo impamvu z'umutekano, ushobora no kubivuga nkabura n'umuntu akaba yangira nabi. Kandi ko abantu bafite icyari duka Imana yanyerekeye umugore mwiza kandi bari bamushaka nabo. Ushobora kuvuga ubutunzi mfite none aha ngaha kuri kamera kubonekana ngombwa ko mbizira. Hari abantu barimo baragira bati muri za komantari bati uyu musore nyamuneka abamukunda bamube hafi ashobora kurwara amuru icyo bita urukundo akarwara amuru akayirwarira uwanyanasiya ugasanga ajyanwe mu bitaro kuhava ntibisaba urushinge ntibisaba umuti wa muganga byasaba ko uwanyanasiya agusanga mu bitaro ibyo bintu urabivugaho iki banze nyumve urushanye nawe umwana imbabazi arakakurya ariyo wansanga muri ibyo bitaro aje kumuvura ariko nta nubwo ari n'abaganga bavura imitima yuko n'uvura igikomere cy'umutima y'imibiri w'umuntu imana yanyereka agafeyibe niko kazahumura nta muntu bamfite ntibazireke agafeyibe cyane yakweretse agafeyibe agafeyibe yambaye agapome yaguhaye agapome hanyuma abandi rero nababwira ngo abogere nzese ifite ibigambo badasema badaco ikibazo cy'amatsiko turimo turegera umusozo bwana Noheri byukura abagira uzwi ku ndirimbo yabyuka urabagirane uyu munsi wa none yiteguye ute abantu bagukurikirana mbese mu yandi magambo abantu bagukurikirana biteguye ryari Imana ikwereka yakweretse uwuhe mwaka yakweretse ukuhe kwezi kugira ngo abantu badahera mu rujijo rwa yuko Imana yakweretse kuzarongora Asia hanyuma kandi bakazahera muri bwa buhanuzi butazasohora butagira igihe butagira itangiriro butagira n'iherezo bitegure uwuhe mwaka uvuga uti jyewe muri jyewe nabwiye Imana nasezeranye n'Imana ko uyu mwaka ubwambwiye njyewe ntabwo ndi wa muntu utota Imana ngo nyikotesha amagambo utinda nereka abantu kugira ngo bankunde ndatinda nereka Imana yanyereka ibi ngibi Imana kuko yanyemeje zanyemeza n'abantu bazima bafite umutima wa kimuntu icyumweru cyakumbaza umwaka nibwo n'itariki amamagare kuri 07/08/2022 ku buri mpamvu z'umutekano wanjye umuntu Imana igiye kugira umupapi zamuye mu kirere cyo hejuru ni ukuri kw'Imana murakoze cyane buretse gusenga ntacyo amafaranga ari ngombwa gusa uyu mwaka nyuma y'igihe kimuraza kubona ko ari Imana yavuganye nawe akabazo ka nyuma noneho sasa mureke wigire mu zindi gahunda urimo uranasenga niko watubwiye yego umunyamasengesho mu isi ya gihanuzi iyo urose umudamu Imana ibikuretse itorero ry'Imana yego iminsi y'umwuka Imana ikweretse umudamu biterwa n'uko ibukweretse riba ari itorero ry'Imana wabanze Imana yakweretse uwanyanasiya afite amarira none biba ngombwa yuko ugenda kumuhozaho bwawe uramuhoza uvuga yuko yakwambitse impeta cyangwa wamwambitse impeta namwambitse impeta njyewe wamwambitse impeta y'ubudatana ninjye Imana yanyeretse impeta kandi umuntu wese uzahangara kugerageza gushyiramo impeta hatari Imana yavugiye muri njyewe cyangwa se ngazashishoye iyo mpeta yose izajebukamo bwana Noheri birimo biravuga ko agwanya na Asia ashobora kuba ari mu rukundo n'umuzungu umuzungu nawe uhari kuko Imana ninjye yamutoranyirije ni wowe muzungu cyane ninjye ni muzungu ninjye mudiaspora kuko ndi umudiaspora ukora nari Imana nkavana ibintu mu ijuru nkabirotenga ku iwe hanyuma ikindi kibazo cy'amatsiko rero akabazo ka nyuma k'amatsiko nkureke wigendere yego cyo gushyingura nyakwigendera Pastor Theogene muri ADPR Gakinjiro uwitwa Chita yafashe mikoro ahawe mikoro ahawe umwanya avuga yuko nyakwigendera Theogene yamushinze we na Sabe kujya bakurikirana iby'urugo ndetse na pini za channel ya YouTube inzahuke
Chita Julius Chita niwe warufite pini niwe warufite code uyu munsi none wabumaze kuganira na Sabe wa Isimbi TV cyangwa Chita ukababwira uti jyewe nakunze uwanyana siya nk'umuntu Imana yanyuzemo ndabasaba ko mumbera hafi muzashyigikire nagiye mfite cyo kujya kuvugana na Chita cyangwa se na Sabe yego kubera ko inshishi nizo zijya gushaka amavuta ntabwo amavuta ajya gushaka inshishi iri muri njyewe niba basenga bazagende bayinyomoze kuko njye ndi umuhanuzi wakoze w'Imana niba nyakwigenda yaba asigiye gucunga urugo rwe ntabwo basigiye gucunga umutima w'umugore we yanabashinze gucunga yabashinze gucunga izo nzu n'abo bana bakabarebera bakabavugira ariko ntabwo yabashinze n'umutima w'umugore kandi iyo umuntu agiye gupfa ntabwo amenya ntabwo amenya ngo nzapfa ngo nsigire Imana yaduhishe kureba mu mutima w'umuntu icyo ni ikinyoma cyambaye ubusa bari kuzana ntabyo abashinze kuko wowe kupasa korode ntabwo waba uzi ko uyu munsi uri bupfe ejo nakuri bupfe uyu munsi ujumbwire ngo noheri ngo ejo nzapfa ngo uzangebere umugore wanjye ahubwo Imana ikwishuriye kuri bupfe n'ibyo ufite byose wabikura mu nzira kuvuga ati rero kandi ngendane nabyo rero urumva abo ngabo bashinzwe gucunga ibyacu ntabwo bashinzwe uriya mudamu kuko nta wamuremye muri bo nawe ngo bazi icyo mvugana nabo mvugana nawe gira amagambo atatu ugenera uwajyana Asia amagambo atatu namugenera ni uko namubwira ngo I love you so much you are welcome to help to open the inner in my heart mu mutima wa profete ryukora bagiranye noheri ijambo rya gatatu rya nyuma niteguye guhagararana nawe kuko ngira ngo nabitangaje ko tuzanabyarana impanga nge nawe amagambo arutanu y'urucanirwe nye rw'abantu mu matwi ye nayumve ahubwo akomeze urugendo rwanjye nawe Imana yateguye kandi wumve ijwi ry'Imana niyinangira umutima murakoze Imana ibamugisha Bwana Noheli reka tugushimire hanyuma abadukurikirana byari ibitekerezo byawe hanyuma nge nabazaga ni Pastor Claude ibyo byari ibitekerezo byabyo kurabagirane Noheli reka nanye nkuru gusesenguzi ndebe nshingiye ku magambo mbwiye ndebe ko bivamo abantu baraza kukurikirana ku Ikaze TV baraza kutubwira muri commentaires zabo turagushimiye kandi Pastor utaragenda yego nawe uri umuhanuzi nawe nabahanuzi yego mugende mubaze iyo mana niba mwumva ko muri gushidikanya gusa umuhanuzi w'umunyabinyoma w'umunyamashari we araza avuga ati arabesha ariko umuhanuzi uzi imvugo y'imana we araza avuga ati uyu muntu rwose arimo mwuka none se abarimo baravuga ngo ni ubusazi ngo wabuze ibyo ukora ngo uratwika bagenera ijambo rya nyuma wigendere ntabwo ntwika ntaca no mfite ibinyamakuru ntabwo ndi gusaba birenze ahubwo reka mbabwire ngo abari bahanze amaso uriya mudamu bose baba mu gice cya diaspora no mu Rwanda nimukureho mukureho amaso mwambara amarinete kugira ngo mutabasha kuguma kurebuzwa uw'Imana igiye kuyihera urakoze nibicare bige urakoze reka tugushimire bwana Noheli byukuru abagirane murakoze ikaze kuva i Rwanda hejuru cyane sawa sawa wabyumvise twibwiriye byose arabitu wabyumvise ndakubwiza uko hanyuma rusasa reka turebe mu minsi ishize uwanyana Siya ni umwe ni yakoranye ikiganiro na Pastor Mutesi Aime Prudentienne abantu bararibonye Mutesi yagiye gusura Aime Prudentienne inshuti ye abantu barongera barabibona uwanyana Siya yagiye i Masaka gusura Pastor Mutesi Mutesi yari atarava mu rukundo cyangwa se yari atarabura uwo bahoze bakundana Bwana Rusagara nyakwigenda Rusagara Tat Rusagara hanyuma nyuma yaho uwanyana Siya yasubiye kwa Mutesi bakora icyo bita bread shower y'umukobwa Mutesi yari abereye nyina wabo ibyo ni ibintu twagiye tubona binyurije ku bitangazamakuru kuri Inzahuke TV no kuri Giraneza TV ibyo biganiro byarahanyuze ese eske turebe aba badamu babiri bose bakeneye abagabo Mutesi akeneye umugabo uwanyana Siya akeneye umugabo muri aba bagabo bose nagira ngo turebe batekutangiye kuzimiza no kugenza gutera
Turabigenza gute kutangiye kuzimiza? Banza wumve se. Ibyo ni ibintu byinshi. Intama. Eh. Urumva? Yego. Intama. Eh. Irishanya n'inka. Ariko ntiyabira nkaso. Urumva? Ariko rero nubwo reko kuvuga ngo subamo intama irishanya n'inka ariko ntiyabira nkaso. Bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga rero. Mama Pasteur wa Nyarasiya. Yego. Na Mutesi Pridacier. Abantu baragiye bati Mutesi yegereje wa Nyarasiya kugira ngo atware audience y'abantu bakunda bakundaga Pasteur Théogène bakaba ari nabo bakunda bakaba ari nabo bishuti za Asia. Babone ko babaye inshuti hanyuma inshuti za Asia zigende nazo zijya mu mubare w'inshuti za Pasteur Mutesi. Wabyumvise? Audience ive kwa Théogène nyakwigendera ijye kwa Mutesi. Yego. Wabyumvise neza? Ndabyumva. Icyo bicase kuvuga ni igikire. Mutesi yaradivurushije inshuro zingahe? Ebyiri. Zizwe. Ejo bundi yabuze uwo bahoze bakundana. Nyakwigenda Rusagara. Uyu munsi wa none Mutesi ari ku isoko. Kandi ari bwa kiva nawe ari mu gahinda. Kabeze gate. Kuko buri umusheri. Ubusabe yabuze banganaga iki? Abo batandukanye mu rukundo banganaga iki? Yavuze ko akibakunda. Yavuze ko akibakunda. Kakibakunda. Yaravuze ngo azari ndajya mu nda y'isi. Agikunda papa wabate nibiri ku izindi TV se biriho none se atukibaza uyu mwana byukura bagirane yabanje kubona na Mutesi ngo mukubite cyuhagiro cyuko yakunda wa Nyarasiya kandi umva yuko byukura bagirane we yigererayo avugana na Asia Asia tuvuganye aravuze ngo wambabariye koko pasta Kwa biyo mhamu reo, tuwa du shaku taga zinguru, zidaftiri huu. Awandu waze kuwa yuko, asia tukati, wa ambabari ye. Kwa biyo mreza, nyo mhamu rilgui tuza kulizamuru, wa ambabari ye. Nyo mhamu nangira, isemu gani, hachiwazu. Tuwa anze kuiri kwa tumu kombo, tumu wazabjiishu. Urumva, alikati, wa ambabari ye. Hasha kuivuga. Aliko hiva za, kuisimi TV sabe, yara mubaji jengo. Ubu kakanya, wabawi bajiwe, pasta toje. Pastor none se no ntarabagore uzibapfakara inga nyuma y'umwaka umwe gahita ashaka ariko nyine urumva Sabe yaramubaje ngo aka kanya waba wibagiwe bishatse kuvuga ko Sabe arimo amushakira na umugabo Sabe bara ntari kumushakira umugabo oya kandi Sabe adashaka ko ahita ashaka none se guhanuzi bw'Imana ubwo none wose abasha ari bo bihita Sabe ntabwo ashaka yuko Sia ahita ashaka vuba cyane bitewe n'abana afisi afite barimo bariga baracyari batoya ariko akeneye umuntu umufasha kubaye icya kabiri cita nawe yamubajije icyo kibazo arabwo ngo afite inshuta afite umukunzi uri mu mutima we ngo umukunzi ari mu mutima we eske twibaze uwa Nyarasiya abafite umukunzi bakundana koko nkuko yabitangaje ku isimbi tiva kamuhakana uko yabitangaje kuri cita kabihakana uko yabitangaje kuri kwa Irene kuri M Empire akamuhakana ese uyu mukunzi wamukuje ni meta wamubwiye ati ntabwo nakunda nawe cyangwa imeta yiwapfuye wabyumvise ntabwo nakundana nawe ucyamba imeta yanyakwigendera kirazira never kuramo abayikuyemo ese koko imeta yayikujwemo n'umusore yayikujwemo n'umugabo ugiye kumushaka cyangwa n'umutima we wabimuhasa cyangwa nibyukura bagirana nawe yabonye ubuhanuzi. Bo, reka nge mbaze kubwira. Nzumudamu umaze imyaka 10 na yambaye impeta y'umugabo wapfuye. Urumva? Yego. Eske umwaka nturanarangira? Umwaka nufezera umwaka urashize. Ya wap twamushyinguye mu kwezi kwa gatatu. Eh ntabwo urashe. Kwa gatatu ahubwo se ntirishyira hashyira ku kwa karindwi. Urumva mu yandi magambo mu kwa karindwi gutangira nibwo umwaka uzaburangiye uyu munsi wa none gukuramo impeta bisobanuye ngo ndi single ni mumbaze icyo mushaka kumbaza umubaza wese arabyemerewe iyo umugore yari yambaye impeta umugabo agapfa akayikuramo agakuramo ya mpeta abahaye uburenganzira umuntu wese kumubaza icyo ashaka kumubaza icyo turacyumvise yego
wacyumvise isezerano niki tuzatandukanwa n'urupfu cyangwa Yesu agarutse urupfu rwarabatandukanyije ni byiza yemerewe gushaka rwose aranabyemererwa ijana ku ijana ahubwo icyo bita ngo kwiraburira uwapfuye ese umwaka utararangira yahita ajya mu rukundo n'umuntu nta n'umwaka urangiye aho nicyo abantu bashobora ku baba kwibaza baka brasinga hagataho ngaho ariko kandi asiya gushaka arabyemererwa ego kuko bibiri yavuga ngo bazatandukanwa n'urupfu cyangwa Yesu agarutse Yesu ntiyagarutse haragaruka ari ku rupfu rw'abaye hagati yiwe n'umutware wiwe nyakwigendera pastor insaguke ariko tukavuga tuti uyu munsi wa none byashoboka bite ko yakwihakana umuntu aramutse amufite eske uwamuramba umurambagiza niba baya nahari baravuganye ati rero reka tube tubikora mu bwenge abanyamakuru babizinda umustare niba bimbaza nzabihakana ariko nge nawe twirere mu rukundo kugeza igihe noneho bazabimenya bibaye final bigeze kuri final ibi bintu rero tukibaza tuti byukura bagirana uyu mwana uje kwavuze hari aho yavuze ngo ndongera mubaze mu yandi magambo yaje mu kiganiro yari yamubwiye wabyumvise neza yanamwemereye yaje mu kiganiro yari yamubwiye kugira ngo amutwikire abantu bavuge hanyuma nimero ziwe yongere izina rizamuke deni hanyuma bigaragare ko hari impamvu kubera yuko ntabwo byukura bagirana yavuga ngo ndongera mubaze wabyumva mbere ngo na nyuma yo ko ndagize ikiganiro ndagiye uko ndagize ikiganiro ndongera mu base muyandi bagabo hari ibyo bari bavuganye aza mu kiganiro agatwiko ahubwo aka gatwiko kaba kagamije iki wabyumvise kakaba gatwiko bakajya kubeshyera Imana se pastor nyine ndicyo kibazo twese icyo kibazo ariko njyewe mu mboni zanjye Noheri aracyari muto cyane nta ndwara na muto cyane ariko already kuko wajyana siya ntarengeje imyaka 33 ningahe ikindi giye bucyo nibaza muri aka kanya nukwibaza ngo ese Asia iki nicyo gihe cyo kwikura ni meta wabyumvise aho rero wigeze no kumubona ari ahantu arimo arakata umuziki awudansa yagaragaye ahantu arimo arakata umuziki danse wabibonye ariko ibyishimo nabyo birahenda agomba kwishima uwanyana si agomba kunezerwa akishima ariko noneho sasa navuze ngo yari ari mu inshuti uyu munsi wa none icyo bita agati gakubiranyije na pastor Mutesi naye muyirene yamubajije kuri Mutesi mu pasta mutese ma prudentienne ibi bintu tubyibaze dute urabyumva neza nababaye kubera ukuntu ngo mwasesenguye pasta mutese nabi oya ahubwo nawe ndareke ubu tugiye kumusesengura urumva kuko buriya ibyo tuvugiye kuri kamera byose biragaruka bikaza abantu bakabira bakabyitegereza rero njyewe nimaze kwitegereza yari inshuti na pasta mutese baraganira kantu ku kandi buriya yigegereje pasta mutese kugira ngo amukwite pass y'aba diaspora wabyumvise biravugwa ko Mutesi yahaye passe biravugwa ko Mutesi yahaye passe uwanyana Asia kubera ko uko abagabo gutereta uwanyana Asia kumutinyuka ntabwo byari kwemera bakoresheje Mutesi niko bivugwa urabyumva neza ni bivugwa niyo bavu roje arimo ndavuga ngo ntago rabyukura bagirane byakwemera atacyo kuri Mutesi ntabwo niyo yamuco nibikunda kwa yuko mama pasteri biravuga ko afite mu diaspora watanzwe mo passe na pastor Mutesi ayo makuru duhaye noneho ko numva ari akaso kose mwebwe biravugwa muri biravugwa rero ruva twarabyumvise rero niyo mpamvu ubona pastor Mutesi yagiye kureba mama pasteri ntarabana hariya mu murenge wa ntarabana hariya muri Rurindo ahatuye hanyuma mama pasteri nawe ava Rurindo ajya gusura Mutesi Masaka bana anongera asubira bakora buradishawa ya mukobwa wabo na Mutesi uwo Mutesi abereye nyina wabo bivuze iki rero bivugwa ko bari muri diru tekinike
mutesi yo guha passe mama pastel y'umu diaspora nagashaka umunyarwanda je bamakuru yange ntavumba afite nagashaka umunyarwanda niyo bavu mama pastel yambwiye ati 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 wambabariye rwose ko nashaka wambabariye rwose wabyumvise neza oya ntoya namajwi yibanga eh na ariya namajwi yibanga nico kimenyetso kigaragaza ko twakoze inkuru gukora inkuru no gutara inkuru no kugira ku nkuru nyirizina rero inkuru tugezeho ntashaka kugira icyo bivuga byukwegera nagira ati niva no mu kigano ndongera muvugishe mwari magambo yaje mu kigano yamuvugishije arongera namuvugishije aha bivuze iki rero ntibyumvikana ko yahakaniye Sabeko afite umukunzi uri mu mutima wiwe yego ahakanira cita ko afite umukunzi wo mu mutima wiwe ahakanira Irene aramubaza ati umusoro umaze iminsi haturiya musoro uvugwa bimeze bite urabyumva neza arabaza bitekerezaho kugira ngo atari kuri ijambo iryo ryose nuko muri technique system ariko icyo twavuga cyo ni kimwe nuko uwanya na Sia afite fiance afite uwo bakundana kandi mu makuru yimbitse ya da technique aturuka kuri Mutesi ndakogeza ukuri ari bindi ubaza ikindi kintu nakubaza ni kimwe basto ubuhanuzi tubwitege hiki ubuhanuzi ubuhanuzi bwa Noheri yararyamye arasinzira ararota si ubwa mbere umuntu arota ari kumwe na perezida wa repubulika yakanguka agasanga aryamye muhiri wa atari kuri perezidansi cyangwa atari ni Kigali ushobora kurota perezidansi ushobora kurota perezida wa repubulika uri Nyamata mu Bugesera gasanzwe ari umuhanuzi baza wumve se si ubwa mbere kurota ni kimwe no gushyira mu bikorwa n'ikindi urumva rero baca umugani mu Kinyarwanda ngo umutindagira gute arota arya ate kuba ko nohera rubwe nakubwiye ngo ushobora kurota uri kumwe na president wa republica bwacya mu gitondo ugakanguka uri mu nzu yinuze ikingishije urugi rw'imbaho wabyuvise neza ikingishije urugi rw'imbaho unyura mu muhanda w'igitaka ivumbi iri kurenga bivuze iki rero uko umuntu arose uko inzozi ziroswe ntabwo ariko zisohora nakubwiza ukuri wabyumvise n'umusaza hariya yatumvise nakubwiza ukuri so bivuze iki rero icyo gihe nemeza cyukuri ni umu diaspora Mutesi yahayemo passe mama pastel ngo nta makuru y'ivugo utabacukumbuye oya gihe hari cyo bita gukora inkuru icukumbuye hari ibintu bita ubundi hari ibintu bidashakishwa hari ibintu icyo bita gucukumbura inkuru gusesengura no gucukumbura inkuru ibintu nari maze iminsi nirinze kubivugaho mbona uyu musore azenguruka ariko jya makuru nifitiye ya hantu izewe ya ndani munda y'ingoma y'ubuhanuzi munda y'ingoma y'ubuhanuzi no munda y'ingoma y'imvuga kuri nuko mama pastel wa Nyarasiya afite passe ya pasinzwe na Mutesi bivuze ikihubwo uyu munsi nujya kubireba iyi passe harahi iri kumwe na Mutesi hari n'ahandi nanone usanga iri kumwe na mama pastel wabyumvise biravuga umuzungu bikavuga undi musore aba ni babiri bavugwa uyu byukuru ajyanye Noheri rero ujemo uyu rwose namubwira ngo mwana w'Imana ntabwo nta kizere cyangwa ngo uhashye banza wumve se kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo uri hehe ariko se kandi arimo aravuga ngo bazatura ku irebero ahubwo ubone wazana abasezeranye sha rero reka nkubwire ibyo ntahagazemo byitwa ibingibi kubeshya ni icyaha singiye kujya ngo mbeshye Noheri niba ari Imana yavuganye nawe bizasohora reka tubyitega amaso niba atari Imana yavuganye niba yararose inzozi gusa nk'uko abantu basanzwe barota hari inzozi z'umuruho hari inzozi z'ibyo uba wiriwe mutekereza hari n'inzozi z'ukuri muri izo nzozi eshatu rero reka turebe inzozi zizasohora izo arizo ariko kandi aho yavuze ngo nimva no mu kiganiro ndongera muvugishe ahubwo afite uko yiganirira nawe mu zindi ngingo zisanzwe baganirira bazenguruka bakavugana cacaca bagacatinga papa uyu munsi wa none rero tekinike zihari nuko nzi neza ko mama pastel afite undi muntu bakundana ariko ntabwo ari Noheri
wabyumvise pastor akoze iyo ni buri iba yitumuri yitwa kasongo yihwa akasa mutwe ibyo amatwa tumvise amaso y'abana tabonye ibyo nibyo bagiye gukurikirana ku Ikaze TV Rwanda ndakubwiza ukuri ntiwadusore vititikanye so reka tubwiye abantu rero ko iyi ni inkuru dukomeje gukurikirana content yatangiye tubabwira aho muherereye hose mwebwe bakunzi inshuti bavandimwe mukore subscribe like na comment share musharinge inshuti n'abavandimwe amakuru tubahaye amakuru mbahaye ayange nta vumba afite ayange nta afite ivumbi ayaye muri intro ijwi rya Asia bari mubyumvemo Imana ibaho umugisha mugira umunsi mwiza mugira ibihe byiza kurikirana ikiganiro igicamusi kiza ijoro ryiza bamwe ni ninjoro abandi ni mu gitondo abandi ni kubanywa biraterwa nubwo muri bwumva iki kiganiro biraterwa nuko muza kumva iki kiganiro iwanyu muri time z'amasaha uko zimeze hari abacyumva ari ninjoro hari abacyumva babyutse hari abacyumva ari kumanywa hari abacyumvira mu kazi mbese ahari ho hose za kuburi menya ngo iki kiganiro nta vumbi gifite shalom shalom imana amahuri baho umugisha bifurije umugisha w'imana weekend nziza kuri bamwe abandi bifurize ibihe byiza byuzuyemo amahumbezi yose yari Pastor Claude Niyonzima Imana ifite PS Imana igwe PS muryo mwe cyangwa ubundi nzi neza yuko nitujya gusari tuzasarura ciao ciao